Ndabizi nawe byaragutunguye nk'uko nanjye byantunguye, gusa aka kanya nicyo gihe ngo nawe ubimenye. Bamwita Stromae, niyo mazina yamamayeho. Ubundi busanzwe bamwita Paul Van Haver. Yamamaye kuri iyi 12 z'ukwezi kwa gatatu 1985, akaba yaravukiye rero aho bita i Buruseli mu Bubiligi, ariko igitangaje ni uko ari Umunyarwanda wuzuye. Ubundi se bamwita Pierre Rutare, akaba yaraje kwicwa muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994, akaba nyina bamwita Miranda Van Haver, akaba afite abavandimwe batanu bava inda imwe kuri nyina na se, ndetse akaba ari n'umuvandimwe w'uwo bita Cyusa Ibrahimu wamamaye mu ndirimbo gakondo zo mu Rwanda. Akaba rero ari umugabo wubatse kubera ko afite umugore bita Coralie Barbeau, bashyingiranywe mu mwaka wa 2015 mu kwezi kwa 12. Ku rubuga rwe rwa YouTube rero akurikirwa n'abantu barenga miliyoni 8, kuri Facebook akurikirwa n'abantu barenga miliyoni 6,500,000, ku rukuta rwe rwa Instagram akaba akurikirwa n'abantu barenga miliyoni 2,200,000. Mwite Stromae, Umunyarwanda wuzuye.